Turabasuhuje, mukomeze kugira amahoro y'Imana, turabakunda cyane. Uyu munsi tugiye kubigisha nanone uburyo dukora brochette, uburyo twotsa brochette. Nanone dufite umutumirwa, ni umukunzi wacu, ni umubyeyi wanjye, hanyuma natangira abasuhuza anabibwira. Mwaramutse, mwaramutse nanone, mwaramutse neza, turabakunda kuko ubu rero tuje gukora brochette. Tumenyereye kurya brochette mu kabari, tumenyereye kurya brochette y'inka, y'ihene, ariko uyu munsi twabateguriye iy'inka. N'iy'inkoko ibaho, ariko uyu munsi twateguriye iy'inka kugira ngo twumve ko atari ngombwa ngo tuyirye mu kabari, no mu rugo twayikora. Mu rugo twayikora. Tugiye gutangira rero tugaragaza uko turi butegure brochette yacu. Twayiteguye, twayikase morceaux cyangwa duto duto. Ngiyi yabonetse. Turashyiramo Royco, n'iya marinade n'ubundi tugiye gukora nk'iya mbere duheruka igihe twaherukaga ku rukwavu. Marinade bimwe. Bimwe biza gutandukana ku birungo, kuko ku nkoko habaho ibirungo bijya mu nkoko ariko n'ibijya mu nka. Tubanje Royco, irahagije. Turashyiraho black pepper, hari igihe kaba karibumbye kakaza gutuma kajya hamwe. Hose. Kajya hamwe, yego. Nyuma dushyiramo umunyu. Turashyiramo tungurusumu. Agatungurusumu. Agatungurusumu. Ni ukugasekura. Kanoga neza. Ashyiramo soya sauce. Ashyiramo seleri. N'agapavuro. Turashyiramo jus ya citron cyangwa y'indimu, nayo irimo mu bifasha kuryoshya no koroshya. Turongeye turarapiramo agatunguru n'iya marinade dukora cyangwa inzira ituma byoroha, inyama yacu yoroha kandi ikanaryoha. Asa ni icyanga gifatika kiryoshye. Ubwo rero turavanga. Kuvanga. Nk'uko bisanzwe. Umuntu wese yabyitegurira, nta bintu byinshi bisaba. Bigoye. Marinade ubwayo yose yonyine igomba kumara umunota, ya minota 50. Ya minota 50 igomba gushira ipfundikiye. Iminota yacu rero irarangiye, ubu tugiye gushyira ku mishito. Ijambo imishito twayiteguye. Imishito umuntu yayibona hariho hose mu ma alimentation. Hose mu isoko hari, mu masoko. Hari n'iya gakondo, hari n'iyo mu isoko. Tugiye gushita inyama yawe neza, ukayishita, ukayishinga ku mushito. Ugerageza rero ko kano gatwe kadasigara, kuko iyo gasigaye haba hariho risk y'uko Ko kashya. Ni byiza ko gaheramo imbere mu nyama ya nyuma. Yego. Mu by'ukuri inyama umuntu yakora kugira ngo zize kuba zoroshye, zize gushya neza, ubundi wafata inyama izo ari zo zose cyangwa ugiye kugura hari uburyo yabivuga? Yego, inyama nziza yoroshye yotswa ni inyama ya mbere, ni filet itari rôti. Filet ni inyama iva ku mugongo, n'iyikurikiye côtelette. Nizo zaba nziza mu kotsa? Ziba zoroshye kuko nyine ziba ziri muri catégorie ya mbere. Yego. Ubwo umuntu agiye guhaha yavuga ati: "Ndashaka filet cyangwa côtelette." Cyangwa côtelette niyo ivamo, ni inyama yo ku mugongo. Burya inka ikoresha amatako cyane, niyo akora cyane, aba arakomera rero kuko uburemere bwayo bwose niho bujya. Bugarukiye niho bujya. Abakunzi bacu barabyumva, turimo turagenda tubabwiramo utwo tuntu nyine tw'ingenzi kugira ngo hatazagira uza kotsa agasanga inka ntishya. Hanyuma se ubwo imbabura iyo ari yose umuntu yayokerezaho buriya, nubwo tutaragera ku by'imbabura, tuganira tunabwira abantu? Imbabura yose bayishyiraho, imbabura yose irotsa. Icyangombwa ni uko washyizeho agatimba. Ariko akarusho nyine iyo ufite imbabura yabigenewe biba ari byiza cyane. Ubwo yabugenewe ni imwe ndende, niko twavuga? Yego, ifite n'umwanya munini wo kokerezaho. Yego, tugeze rero igihe cyo kotsa, twarangije gushita, turabanza dusige akokezo kacu, ibyo ari byo byose nako gafata amavuta kandi kaveho n'umwanda ubwo twawukuyeho kare. Wowe uko washyizeho mbere urongera ukakareba ugahindura. Gusiga amavuta ku kokezo kwacu twagasize kugira ngo n'inyama zidashiririraho, ariko ukomeza ugasiga ariko batari menshi cyane, make. Burusheti yacu rero irahiye, nayo ni iyo kuribwa. Wirinda umuriro mwinshi kuko hari igihe ugukoshona ukaba wagukorera ibitari byo. Bakunzi bacu rero, mwamubonye umubyeyi yadufashije kumenya kwiyokereza, nawe mu rugo wabikwiyokereza ukoresha imbabura ntoya, nta bikoresho bihambaye. Hariya agakoresho dushyira hejuru y'imbabura kugira ngo inyama zidashirira, kugira ngo ntikarengeje 1000, ahantu hose wakabona. Ngiye kubumvira rero, hanyuma dusangire kandi namwe mujye mubitegura. Murakoze. Kararyoshye, cya cyanga cyose cy'ibirungo umuntu arimo kucyumvamo. Mukomeza rero namwe muteke neza, mubeho neza, naho ubutaha.